Nk'ubu ndiko ndiyororera udukwavu, mubona ejo nkaba umumiliyardere, muze muvuge ngo yakuye hehe? Inka mu Gifaransa bayita ngo iki? Inka mu Gifaransa bayita joma peur. Hmm? Joma. Joma. Jomage. Hakaza ubuntu buvuye i Burayi, bukaza bahwisamo, bukareba umuntu ngo: "Ariko wowe ngo uzi ko buriya ukwiye kuba ari wowe perezida?" Ngo buriya ngo kandi ngo wagize utya, erega bikamujyamo ko akwiye kuba perezida. Man, njyewe mfana Bruce Melody, mfana na The Ben, ariko nkanga imyitwarire y'umwe. Kandi gufana umuntu si n'itegeko, kwanza ndabafana. Ese umutwe wanjye warubwo urasaza? Ari umutwe witwa gute mu Cyongereza? Na tete. Oya, mu Cyongereza. Mu Cyongereza watermelon. Arya dusanze amata yitwa gute mu Gifaransa? Milk. Mu Cyongereza? Inshyushyu. Sakwe sakwe. Soma. Abana banjye barara bahagaze gake bakaryama. Abana bawe nuko batumva ibyo ubabwira. Abantu mukurikiye ino radiyo mugomba gukora Subscribe. Ariko hari ntashonje. Urundi muhanzi nemera ubundi cyane cyane cyane, ariko nemera uriya muhanzi bita, bamwita nde harya? Nyibutse. Kandi ari umuzi. Jamaa nawe unakunya amashuti sana bwana. Urabona ndashaje mukecuru jewe? Niba ushaje uramaze bangana se n'umugabo wanjye. Mama yangu, game over. Ase Ndovu, ubu ngubu ko yaka yakoze igisirikare, wewe wakoze iki? Nakoze akazi ko mu rugo. Ndashaka inkunga yo kugira ngo munshakire imodoka ingeze Indera, bakancisha mu cyuma mukamenya niba ndi umurwayi wo mu mutwe, kuko iyo byandushijeho kujagata umurenge ntugira umutekano. Noneho njye naje ku murenge ntanga ikibazo inshuro eshanu, ndababwira nti: "Ngewe ikibazo mfite, sinshaka amafaranga, sinshaka imyenda yo kwambara, sinshaka ibyo kurya, ndashaka inkunga yo kugira ngo munshakire imodoka ingeze Indera." Wangize soke inteko isombe.